Yes, abakunzi ba Irasubiza TV turabashuje kandi dukomeza kubifuriza weekend nziza, dushima Imana yakomeje kubana natwe umunsi ku munsi. Hari benshi baba batambutse ariko twebwe turashima Imana yuko yakomeje kubana natwe tukatugema ku mwuka w'abazima. Yes, Irasubiza TV rero ni online TV izajya tugezaho ijambo ry'Imana, dutumira abakozi b'Imana batandukanye baje kutugezaho ijambo ry'Imana, dutumira abahanzi baje badufashe mu kanya ko kuramya no guhimbaza. Abakozi b'Imana bose batandukanye bazajya banyura imbere yanyu. Turabashimiye rero mwe mwese mwabashije gukora subscribe, kandi dusaba abatari bakora subscribe babashe gukora subscribe na kantu ko hasi imbere y'izina k'umutuku kanditseho subscribe, muragakandaho. Mwibuke no gukanda ku nzogera kugira ngo uko tugejejeho ijambo ry'Imana cyangwa uko dushyizeho ijambo ry'Imana muzajye mubasha kuba mwabona ijambo ry'Imana twabagejejeho. Ibyo tuzabategurira byo ni byinshi, turabasaba tubinyiga kugira ngo mukomeze gusangiza ijambo ry'Imana tubagezaho abandi bene data, kugira ngo bose bamenye ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Yes, uyu munsi rero nkuko mubona muri kamera za Irasubiza TV turi kumwe n'umukozi w'Imana Pastor Emile. Tugiye kumwakira atugezaho ijambo ry'Imana yaduteguriye, ndetse nyuma yo kutugezaho ijambo ry'Imana yaduteguriye anatubwire byinshi kuri ino TV, atubwire ahantu igitekerezo cyo kuba yashinga ino TV cyavuye, ndetse atuhe amavoni n'amavano y'ino TV kugira ngo abakunzi cyangwa se abakurikiye Irasubiza TV bose bamenye ngo ino TV yavuye he, ndetse banamenye ngo Pastor Emile ni muntu ki. Arabanza aratangira twibwira, aduhereza na introduction kuri ino televiziyo ya Irasubiza TV. Murakoze. Murakoze cyane. Nitwa Dusabimana Emile, ndi umupasiteri. Ndabakiriye kuri ino televiziyo ya Irasubiza TV. Uyu munsi twifuje gukora ino televiziyo kugira ngo tujye tusangiza abantu b'Imana ijambo ry'Imana, kuko iyi minsi ni minsi abantu bakeneye ijambo, ni minsi abantu bakeneye ubutumwa bwiza, ni minsi igoye, ni minsi abantu bari mu buhenebere, ni minsi abantu bakeneye kumva ijambo ryayo. So rero tukaba tugiye kubagezaho ijambo ry'Imana Imana yateguye kubw'uyu munsi. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Mbere yuko tuganira ijambo ry'Imana, reka dusenge kugira ngo Imana ize kubana natwe muri uyu mwanya, ndetse nawe unkurikiranye Imana ize kukugirira neza mu izina rya Yesu. Ndagushimiye Data wa twese uri mu ijuru, Imana ikomeye kandi igira neza, se umwami wacu Yesu Kristo, himbazwa kandi uhabwe icubahiro, shirwe hejuru kuri Imana dukunze kandi twitayeho. Ubw'uyu mwanya, kubw'uyu munsi, uhabwe icubahiro kuko utugiriye neza. Sengeye buri muntu wese ukurikiranye Irasubiza TV kugira ngo umuhe umugisha kandi umugirire neza, kandi sengeye sabira umugisha buri muntu wese wakoze subscribe, buri muntu wese wakoze like. Mana umuhe umugisha kandi umwagure umugirire neza. Sengeye buri wese ugiye kumvira ijambo kugira ngo umwagure muri byose, kandi iri jambo rigira ahantu rimuvana ndetse naho rimushyira, nk'uko byanditswe mu izina rya Yesu. Amen. Bavandimwe rero twihuse, reka dusome ijambo ry'Imana Imana yampaye, dusanga mu gitabo cya Zaburi ibice byaho 93. Turasoma duhere ku murongo waho wa 4, ni wonyine tugiye kuganira muri iri jambo ry'Imana. Ndaje mbahe umutwe w'ijambo Imana yavuganye nanjye muri iki cyanditswe. Uwiteka Imana ahabwe icubahiro. Bibiliya avuga ngo Uwiteka kane haravuga ngo amajwi y'amazi menshi, umuraba ukomeye w'inyanja, Uwiteka uri hejuru abirusha imbaraga. Imana ishimwe cyane. Dusubiremo, haravuga ngo amajwi y'amazi menshi, umuraba ukomeye w'inyanja, Uwiteka uri hejuru abirusha imbaraga. Bene data, iri ni ijambo twese dusanzwe tuzi. Ni ijambo Dawidi ubwe yavuze ubwo yarageze mu makuba, ubwo yarageze mu ntambara, ubwo yarageze mu bibazo, ariko abona yuko nta kindi kiri hejuru y'ibyo byose
keretse imbaraga z'Imana. Yagiye ahura n'imbaraga z'Imana, yagiye abona ukuboko kw'Imana, yagiye abona Imana yo mu ijuru yigaragaza ku buzima bwe, agenda abona gukora ku Uwiteka Imana Nyiringabo. Mu bintu byinshi byagiye bimuhiga, agenda abona gukora kw'Imana. Rero niyo mpamvu yanditse ageze muri Zaburi ya 93 ku murongo wa 4, aravuga ngo amajwi y'amazi menshi. Hari amajwi yumvaga menshi cyane ahorera, kandi aravuga ati umuraba ukomeye w'inyanja, ibyo byose Uwiteka uri hejuru abirusha imbaraga. Nshuti yanjye rero, icyo Imana yampaye uyu munsi wa none, nzanye ijambo rivuga ngo hejuru y'ibyo byose hari imbaraga z'Imana. Imana ihabwa icyubahiro kandi ishyirwe hejuru mu izina rya Yesu Kristo. Wowe nkurikiranye, ndagira nkubwire yuko ahantu uri, aho wicaye, aho uhagaze, aho uri hose, ndagira nkubwire ngo Uwiteka uri hejuru abirusha imbaraga. Ibyo waba urimo, byaba bikugoye, ibyaba bikunanije, Uwiteka uri hejuru abirusha imbaraga. Twihuse rero, reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya kabiri cy'Abami, ibice byaho ni 19. Turasoma umurongo waho wa 14, ibice byaho 19 umurongo wa 14. Mbavandimwe, hari ikintu Imana yavuganye nanjye ndi kuvuga iri jambo, hari ikintu Imana yambwiye ndi gusengera iri jambo. Imana irambwira ngo Imana iri hejuru y'ibyo byose. Hari inzandiko enye zohererejwe abantu zibateye ubwoba muri iyi minsi ya none, zirimo ziratuma abantu batinyishwa bitewe n'ibyo barimo. Rero izi nzandiko tugiye kuzirebera hamwe, ni inzandiko enye Imana yampaye, tugiye kuganira kugira ngo Imana yo mu ijuru igutabare bitewe n'urwandiko rwandikiwe ubuzima bwawe. Wibuke yuko turi mu ijambo rivuga ngo Uwiteka uri hejuru abirusha imbaraga. Dusomye mu gitabo cya kabiri cy'Abami, ibice byaho ni 19, turasoma umurongo wa 14. Hariho ijambo rivuga ngo bukeye intumwa zishyikiriza Hezekiya urwandiko, ararwakira ararusoma. Hezekiya aherako arazamuka ajya mu nzu y'Uwiteka, aruramburira imbere y'Uwiteka. Maze Hezekiya asenga Uwiteka amuri imbere ati, Uwiteka Mana ya Isiraheli, wicara ku bakerubi no kuri wowe wenyine Mana y'ibihugu by'abami bo mu isi bose, ni wewe waremye ijuru n'isi. Tega ugutwi kwawe Uwiteka wumve, hwejesha amaso yawe Uwiteka urebe, wumva amagambo ya Senakeribu yatumye gutuka Imana ihoraho. Icyakora Uwiteka, abami ba Shuri barimbuye ayo mahanga n'ibihugu byabo, bajugunye imana zabo mu muriro, kuko zitari Imana nyamana, ahubwo zaremwe intoki z'abantu mu biti no mu mabuye, nicyo cyatumye bazirimbura. 19 aravuga ngo nuko none Uwiteka Mana yacu, ndakwinginze udukize amaboko ye, kugira ngo abami bo mu isi bose bamenye ko ari wowe wenyine Uwiteka. Amen. Nshuti yanjye, murumva ko iri jambo rigaragaza uburyo ki umwami wa Shuri ari we witwa Senakeribu yagerageje kunyaga amahanga menshi. Iyo usomye iki gice mu mirongo yo hejuru, bakwereka yuko yagerageje kunyaga abami benshi cyane, ndetse mu kubanyaga iby'igiciro n'iby'izahabu, arangije ngo akajya anyaga n'imana zabo, ngo ndetse akazitwika akazishyira mu miriro, ndetse akanyaga n'abo bami n'ibihugu byabo, bigatuma nta kintu na kimwe cy'agaciro basigarana. Noneho aza gutera i Buyuda, aravuga ngo noneho reka dutere i Buyuda tunyage Hezekiya tumutwara ibye byose. Ibyo yaje kubigeraho kugeza ubwo yamunyaze imisozi, amutwara ibintu byinshi cyane. Iyo usomye iki cyanditswe usangamo ko yamunyaze ibintu byinshi cyane. Ariko ibyo ntibyarekeye aho, ahubwo nabwo yaje kuvuga ati, ngiye kujya gusanga Hezekiya nawe ahari mu mbere, ntware n'ibyo mu mbere. Urumva, ntago bizari bihagije yuko atwara ibyo ku musozi, ntibizari bihagije yuko atwara n'ubutunzi bundi, ahubwo yaravuze ati, ngiye gutwara n'ubutunzi bwo mu mbere. Aravuga ngo ibyo atunze mu cyumba, ibyo atunze mu nzu iwe, abana be, umugore we, byose anyage atware. Noneho icyari gisigaye kandi cyari gikomeye cyane, aravuga ati, noneho natwaye imana z'abanyamahanga, natwaye izo mana ngeraho nubwo nzitwika. None atuma kuri Hezekiya ngo amwandikire urwandiko, aramubwira ati, ngiye kuza ntware n'imana yawe. Umva agasuzuguro. Nshuti yanjye, Hezekiya arihanganye ubwo batwaraga ibya mbere, Hezekiya arihangana ubwo batwaraga imisozi, ariko ngo yoherereje urwandiko. Uru rwandiko rwari urwandiko rw'iterabwoba, rwari urwandiko ruza kunyaga. Ni rwo rwandiko rwa mbere tugiye kureba, urwandiko rukunyaga ibyawe.
nshuti yanjye, uyu munsi wa none hari ibintu byinshi birimo biraza gusapota ubuzima bwawe, bikakunyaga ibyawe, bigatwara ibizawe ku buzima bwawe, bigatuma udatekana. Uyu munsi wa none iyo ushatse kugira ngo utere imbere n'ibyo ubonye, hari imbaraga ziza kubinyaga, hari imbaraga ziza kubitwara. Urwo ni urwandiko rwakwandikiwe, urwo ni urwandiko rwa Senekeribo, ni urwandiko rw'iterabwoba. Bibiliya iravuga ngo yandika urwandiko arwoherereza Hezekiya, aramubwira ati Hezekiya, nje gutwara noneho n'ibyo mu nzu yawe, nje gutwara n'abagore n'umugore wawe n'abana bawe ndetse n'iby'agaciro wari ufite mu nzu yawe. Bibiliya iyo isomye iravuga ngo Hezekiya akimara kwakira runo rwandiko rwari ruje kunyaga ibye, ngo arangije ngo ajya imbere y'Imana, aravuga ngo nta handi hari ubutabazi, nta handi nahungira, nta handi nabonera imbaraga z'Imana kereka imbere yayo. Arangije ngo ajya imbere y'Imana, ngo afata rwa rwandiko yarayoherejwe na Senekeribo, ngo arangije arurambura imbere y'Imana, arupfukamaho, abwira Imana ngo Mana, ndabizi ko Senekeribo yohereje yagiye nyaga abami benshi b'amahanga duturanye, ndetse anyaga n'Imana zabo agenda zitwika, none uyu munsi ageze kuri ngewe. None Mana yanjye, nje imbere yawe, ikintu gikomeye, ikintu kiruhije, ikintu kigoye muri ibi nuko noneho nawe yakuzanyemo. Noneho nje imbere yawe Uwiteka, ngira ngo nawe ubwawe ubwo yakuzanyemo nawe wigaragaze kandi wiheshe icyubahiro. Ibyo byateye Imana kumanuka. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Nshuti yanjye, ndagira ngo nkubwire nkiri kuri aha hantu, mu gihe uzahura n'ikibazo, mu gihe uzahura n'akantu kakugoye, kakujeho utari wateganyije, jya wihutira kugenda imbere y'Imana. Tubonye abantu benshi birukira ku miryango, tubonye abantu benshi birukiye ku bavandimwe, tubonye abantu benshi birukiye ku bakomeye, ariko nta kintu na kimwe bigeze bamarira. Nshuti yanjye, mu gihe uhuye n'ikigeragezo, uhuye n'ikibazo, irukankuza imbere y'Imana. Imana ishimwe cyane. Nasomye ijambo ry'Imana riri mu Ngoma za 2:20 uhereye ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 3. Hari ijambo rivuga ngo nuko ubwami butatu buriteranya, ngo bujya gutera umwami witwaga Yoshafati, umwami w'Abayuda, ngo buriteranya ubwami bw'Abamoni, Abamowabu n'Abameunimu, ngo bariteranya, ngo bajya inama, baravuga ngo reka tujye gutera uyu mwami. Bibiliya iravuga ngo bajya inama, ngo umugambi barawunoza, bafata umugambi, baravuga bati tugiye twebwe gutera umwami w'Abayuda witwa Yoshafati. Ngo ingabo zarindaga ku marembo y'ibwami, ngo zigiye zibona amabendera 3 azamuwe y'ubwami butatu bwihuje buje gutera Ubuyuda, barangije baravuga bati nta kindi, noneho turapfuye, birarangiye. Ngo birukanka, ngo batuma intumwa ku mwami, barayibwira bati umva, birakomeye, none ubwami butatu buje kudutera, buje kutumerera nabi, ikintu cyabaye ni igiki? Haleluya. Ngo umwami ngo akimara kumva aya makuru, ntabwo yigeze ateranya umutwe w'ingabo, ntabwo yigeze avuga ngo abajenerali baze, ntabwo yigeze avuga ngo abakomeye baze twicare turebe buryo ki natwe tugiye kubatera aba bantu. Oya, ahubwo ikintu yakoze ni igiki? Bibiliya itubwira yuko ku murongo wa 3, ngo Bibiliya iravuga ngo uwo mwami ngo yihata gushaka Imana. Haleluya. Nubwo ibibazo byari bihari, nubwo intambara zari zihari, nubwo ibyo bintu byari bibateye, nubwo ari ubwami butatu bwari bwishyize hamwe buje kumutera, ntabwo yigeze akoresha inama yo kugira ngo arebe buryo ki nabo babatera, ahubwo ngo yihata kujya gushaka Imana. Nshuti yanjye, ibi bitwigisha iki? Bivuze ngo kenshi iyo uhuye n'intambara, kenshi iyo ugeze mu kibazo, icyangombwa si ukujya gushaka abantu, icyangombwa si ukujya guteranyisha inama, oya, ahubwo icyangombwa ni uko wihata gushaka Imana. Kuko mu gushaka Imana harimo igisubizo, mu gushaka Imana harimo imbaraga, mu gushaka Imana uboneramo inzira, uboneramo icyo nakwita nk'igisubizo ku buzima bwawe. Nshuti yanjye rero, icyo ukeneye nuko wegera Imana, icyo ukeneye nuko ushakisha Imana. Imana ihimbazwe cyane. Haleluya. Kuko mu gushaka Imana kwa Hezekiya habonetse ikintu kidasanzwe, habonetse ikintu gikomeye cyane. Imana iriyerekana, Imana irigaragaza, Imana irihishura, Imana ikora imirimo n'ibitanga. Usomye iki gishe ubona yuko Imana yaje kubaneshereza, Imana yaje kubagirira neza, Imana yaje kwiyerekana mu buryo bukomeye cyane ku buzima bwa Yoshafati. Imana ihimbazwe cyane. Rero iki nicyo cyateye Hezekiya kujya gushaka Imana, cyamuteye kujya kwegera Imana. Aravuga ati ni ukuri nta handi nahungira, kuko Senekeribo yanteye, hari urwandiko rwanyohererejwe rwaje riterabwoba, ruje kunyaga ibyanjye, ruje kuntwara ibyo mu nzi wanjye. Uru rwandiko ntago ndi burukire, kuko
Senakeribu yaje aje kuko ibya mbere nabwo yarabitwaye, ariko uyu munsi Imana yagushyizemo nawe, yakumefiye, yagusuzuguye. None Uwiteka igaragaze, ngwino wirwanirire, ngwino wiheshe icyubahiro. Nshuti yanjye nagira ngo nkubwire ngo Imana yawe nibayikoraho, bazaba bakoze kucyo, bazaba bakinishije kucyo batazi. Imana yacu ni nyembaraga, Imana yacu irahambaye. Ni kenshi basuzuguye Imana yawe, ni kenshi bagerageje Imana yawe, ni kenshi bagiye basa nkaho bashakisha Imana yawe, ariko ndagira ngo nkubwire ngo Imana yacu irahambaye. Imana ishimwe cyane. Bibiliya avuga ngo hari ibintu byinshi bagenda badukorera, Imana ikabireba, ariko hari umunsi umwe Imana izaturwanirira, hari umunsi umwe Imana izatugirira neza, hari umunsi umwe Imana izadufasha. Ibyo byose bigateshwa agaciro mu izina rya Yesu Kristo. Ndangiza kuri uru rwandiko rwa mbere, Bibiliya ivuga iki? Bibiliya avuga ngo umwanya yamazaga kurarambura urwandiko imbere y'Imana, arimo arasenga abwira Imana ati, Mana noneho Senakeribu aje kunyagaje gutwara ibizanjye, ntabwo Imana yigeze imureka. Haleluya. Iyo ukomeje hepfo ku gice kuri iki gice cya 19 umurongo wa 20 niho usangaho ijambo rivuga ngo Hezekiya kirimo arasenga, ngo Imana ihagurutse umuhanuzi Yesaya, ngo ajya kwa Hezekiya aramubwira ngo Hezekiya, ngo kuko wasabye Imana kwikurengera ku mwami witwa Senakeribu, ngo uyu munsi Imana irabikwemereye. Nshuti yanjye rero uyu mwanya ndagira ngo nkubwire ngo urwandiko rw'iterabwoba wari ufite, urwandiko rwazaga ku buzima bwawe, rwari rwarandikiye ubuzima bwawe, ruvuga ngo ngiye gutwara akazi kawe, ruvuga ngo ngiye gutwara ubusore bwawe, ruvuga ngo ngiye gutwara ibizawe, ruvuga ngo ntabwo uzakora mariage, ruvuga ngo ngiye kunyaga umunezero n'ibyishimo wari ufite mu buzima bwawe. Uru rwandiko ni umunsi, ni umwanya naje kukubwira ngo ni umwanya wo kugira ngo rushwanyaguzwe mu izina rya Yesu. Uru rwandiko ruracika mu izina rya Yesu Kristo. Nshuti yanjye, Imana yumvise gusenga kwawe, Imana yumvise gusenga kwacu. Gusenga kwacu kugiye gutuma uru rwandiko rucika, gusenga kwacu kugiye gutuma uru rwandiko rushwanyaguzwa mu izina rya Yesu Kristo. Uru rwandiko ruza kukunyaga ibyawe, nirwo ndiho muri aya masaha. Ndagira ngo uru rwandiko rusenye, ndagira ngo uru rwandiko urwice, ndagira ngo uru rwandiko urunetralize mu izina rya Yesu Kristo. Uvuga ngo uru rwandiko rwa Senakeribu ndarwanze, uvuga ngo uru rwandiko rwa Senakeribu anyoherereje ndarwanze. Imana nize yigaragaze, Imana nize hishure, Imana nize yitamurure mu izina rya Yesu Kristo. Uwiteka aza kuri imirimo n'ibitangaza ku buzima bwawe. Nshuti yanjye, ndagira ngo nkubwire ngo ni igihe cyo kugira ngo Imana ikorane nawe, ni igihe cyo kugira ngo Imana yo mu ijuru yeshe icyubahiro ku buzima bwawe. Nshuti yanjye, uru rwandiko rwaje kukunyaga. Imana yo mu ijuru umva, tungiye gukorana nawe muri aya masaha, turushwanyaguze mu izina rya Yesu Kristo, turwange. Imana yo mu ijuru yerekane ku buzima bwawe mu izina rye. Urwo ni urwandiko rwa mbere narimo ndakuganiriza, narimo ndakubwira, Imana yaganiriye nanjye kugira ngo nze nkubwire muri aya masaha mu izina rya Yesu. Ni byinshi wanyazwe, ni byinshi uyu munsi wa none utagifite, ni byinshi birimo, ni kesha abadayimoni barimo barajya inama kugira ngo bagutere, bagusahure, bagutware ibizawe. Uyu munsi wa none uyu ushatse kugira ngo depoze biranga. Uyu munsi wa none uyu munsi ubuzima bwawe bwaranze, burimo amayobera, burimo ibintu, uhora unyagwa ubuzima, iteka ryose uhora mu burwayi, ntabwo uzi ikintu kibitera. N'urwandiko rukunyaga ruri hejuru y'ubuzima bwawe, ariko uyu munsi wa none urwo rwandiko rurasengwa in the name of Jesus Christ. Imana yo mu ijuru iheshe icyubahiro kandi habwe icyubahiro mu buryo budasanzwe mu izina rya Yesu Kristo. Urwo ni urwandiko rwa mbere twari turiho, ni urwandiko rukunyaga ibyawe, ni urwandiko rwa Senakeribu, ariko uru rwandiko uyu munsi rurashwanyaguzwa mu izina rya Yesu. Ahantu uri uze kwitegura ushwanyaguze uru rwandiko, uvuge ngo ibyanjye byanyagwaga ntabwo bizongera kunyagwa mu izina rya Yesu Kristo. Imana ihabwe icyubahiro. Urwo ni urwandiko rwa mbere. Witegure kwinjira muri signe prophétique, winjire mu gikorwa cy'ubuhanuzi, mu kimenyetso cy'ubuhanuzi. Nurangiza ushwanyaguze uru rwandiko, uvuge ngo uru rwandiko rumaze iminsi rundiho, uru rwandiko rwanziye, rwandikiye ubuzima bwanjye, ndarushwanyaguje mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Reka twinjire mu rwandiko rwa kabiri, ariko wibuke yuko turi ku ijambo rivuga ngo Uwiteka uri hejuru abirusha imbaraga. Iyo ari hejuru y'izo nzandiko, Uwiteka Imana Nyiringabo ahabwa icyubahiro mu izina rya Yesu. Tugiye kwinjira mu rwandiko rwa kabiri. Imana yo mu ijuru ishimwe cyane. Urwandiko rwa kabiri ni urwandiko
Imana yampaye nise urwandiko rw'Abamedi n'Abaperesi. Uru rwandiko rw'Abamedi n'Abaperesi ni urwandiko ruje kukubuza gusenga, ruje kukubuza ubusabane bwawe n'Uwiteka Imana Nyiringabo. Reka dusome twihuse muri Daniel ibice byaho 6, dusome umurongo waho w'9 tugeze ku murongo w'10. Haravuga ngo nuko none Nyagasani hamya iryo tegeko, ushyira ukuboko ku rwandiko rwaryo kugira ngo rigiye kuzamuka nk'uko amategeko y'Abamedi n'Abaperesi atavuguruzwa. Nuko umwami Dariyo ashyira ukuboko ku rwandiko rw'iryo tegeko. Amen. Imana ishimwe cyane. Nshuti yanjye, turabyumvise ko uru ni urwandiko rw'Abamedi n'Abaperesi. Ni urwandiko bari banditse bavuga yuko umuntu uzafatwa cyangwa se umuntu uzagendererwa arimo arasenga indi mana, ni itegeko ryari ryashyizweho bavuga yuko uzafatwa asenga indi mana ataramya umwami cyangwa se adasenga imana yabo muri iki gihugu azicwa, azafatwa cyangwa se akajugunywa mu rwobo rw'intare. Ibi byashyiriweho iki? Byashyiriweho yuko Daniel yari umugabo ukundwa n'Imana, yari umugabo uriho igikundiro cy'Uwiteka Imana Nyiringabo, yari umugabo uriho imbaraga z'Imana. Noneho bene icyo gihugu bamugirira ishyari, bituma babona ukuntu umwami amutonesha, bituma babona ukuntu umwami amuzamura. Ibyo bintu bituma bamugirira ishyari mu buryo bukomeye cyane. Ari nacyo kintu iyi minsi cyeze gikomeye cyane umwanzi Satani arimo arakoresha, cyitwa ishyari mu bantu. Nshuti yanjye, niba ari ikintu cyitwa ishyari cyeze, ari ikintu gikomeye cyane, ni ikintu cyitwa ishyari mu bantu. Iki kintu cyitwa ishyari rero nicyo umwanzi arimo arakoresha cyane kugira ngo yice cyangwa se anetralize ubwoko bw'Imana. Rero bakimara kumugirira ishyari, bahise bashyiraho itegeko, bararitora, barishyikiriza umwami, bamushyikiriza urwandiko yuko agomba kurisinya, ryuko umuntu uzongera gufatwa yasenze indi mana cyangwa se yaramije indi mana ataramije umwami, azafatwa akajugunywa mu rwobo rw'intare. Umwami bamushyiraho igitutu kugira ngo asinye uru rwandiko, kuko aba bantu bari bateranye ubwabo babura ikintu na kimwe kuri Daniel, babura ikintu bamurega, babura ikintu na kimwe bashobora kujya kubwira umwami ngo yakoze, ahubwo bahitamo kwandika urwandiko rw'Abamedi n'Abaperesi bavuga ngo iri tegeko ryubahirizwe, kuko iyo ryasinywaga cyangwa se ryatorwaga ryubahirizwaga gutyo, kandi iyo warirengaho waricwaga. Rero bahise bashyiraho ikintu kigaragaza yuko umuntu uzarirengaho azajugunywa mu rwobo rw'intare. Rero bakimara kurushyikiriza umwami yarabyemeye, kuko bari bamuganjije ari benshi, arangije asinya uru rwandiko, ruba ari urwandiko rukwira cyangwa se rumenyekanishwa muri iki gihugu cy'uko umuntu uzongera gufatwa asenga indi mana azajugunywa mu rwobo rw'intare. Ibi rero uru rwandiko rwaje ari urwandiko rumeze gute? Rwaje ari urwandiko ruza kwitambika kuri Daniel, rwaje ari urwandiko ruza kubuza Daniel gusenga, rwaje ari urwandiko rubuza abantu gusabana n'Imana yabo. Uru rwandiko narwise urwandiko urwandiko rukubuza gusenga, urwandiko rukubuza gusabana n'Imana yawe. Iyi minsi ya none dufite ikibazo gikomeye cyane, abantu bacigatiye cyangwa se abantu bafite izi nzandiko. Uru rwandiko ni urwandiko abantu bafite, kuko urebye iminsi barimo cyangwa se iminsi dusohoyemo, abantu ntago bagisenga. Witegereje urwandiko rwageze ku bantu rutuma abantu batakibasha gusenga. Niba yarasengaga rimwe na rimwe ntakirisenga, niba yarasengaga kabiri na kabiri ntakagisenga, niba yarasengaga n'isaha imwe ntabwo kiyisenga. Ntabwo abantu bagifitanye ubusabane n'Imana kubera uru rwandiko rwamaze kubageraho. Uru rwandiko ni urwandiko rw'urucanege rubuza abantu guhagarara bakagirana ubusabane n'Uwiteka Imana yabo. Ariko uyu munsi wa none, nshuti yanjye, nakuzaniye inkuru ivuga ngo hejuru y'ibyo byose hari imbaraga z'Uwiteka Imana Nyiringabo. Imana ishimwe cyane. Nubwo uru rwandiko barwanditse kugira ngo rubuze Daniel gusabana n'Imana ye, ariko hejuru y'ibyo byose, hejuru y'uru rwandiko habonetse imbaraga z'Imana, kuko mu gihe babiteguraga kugira ngo uru rwandiko rwinjire rumwinjize mu rwobo rw'intare, ntabwo bigeze babigeraho, ntabwo bigeze babibona, kuko Imana ye yaramutabaye. Hejuru ye habonetse imbaraga zidasanzwe, hejuru ye habonetse imbaraga z'Uwiteka Imana Nyiringabo. Nshuti yanjye, nagira ngo nkubwire muri aya masaha, uru rwandiko warucigatiye, uru rwandiko bakoherereje, uru rwandiko rukubuza ubusabane
none hagati yawe n'Uwiteka Imana Nyiringabo. Ndagira nkubwire ngo ni umwanya wo kurushwanyaguza mu izina rya Yesu Kristo. Nshuti, mbonye abantu benshi bagezweho n'uru rwandiko bacitse intege, ukaba warahanuraga ntugihanura, ukaba warasengaga ntugisenga, ntukigirana ubusabane n'Imana, kuririmba byarakamye muri wowe. Umuntu akugenzuye akwitegereje yasanga gusenga kwawe nta kukikurimo, winyeganyeje wasanga gusenga bitagihari. Ikibazo dufite muri iyi si nuko abantu batakiri gusenga. Ikibazo turimo turugarizwa nacyo nuko abantu batasenga. Reka nshuti yanjye ngira nkubwire ngo gusenga ni ubundi buzima, gusenga ni imibereho. Niba utari gusenga, niba utagisenga, niba utagifite umwanya wo gusabana n'Imana, ndagira nkubwire ngo kakubayeho ufite ikibazo gikomeye cyane. Ni ukuvuga ngo ucigatiye uru rwandiko nawe rwakugezeho, rugutera ubwoba, ruraguhungabanya, rugushyira hasi. Igihe wasabanaga n'Imana ntabwo ukigifite, ariko ni igihe cyo kugira ngo twongere twiminjiriramo agafu, twongere tunyeganye, twongere twumvemo ibihe byo gusenga. Haleluya! Ibihe byo gusenga birakenewe ku buzima bwawe, ibihe byo gusenga birakenewe muri wowe. Imana yongere guha imbaraga. Uru rwandiko rwakugezeho ruguca intege, uru rwandiko runanizwe, uru rwandiko rukubitwe hasi, uru rwandiko rusengwe ku buzima bwawe muri aka kanya mu izina rya Yesu Kristo. Nshuti yanjye uri muranyuma, nshuti yanjye unkurikiye, uyu mwanya wa none ndagira ngo dufatanye, duhagarare mu mbaraga z'Imana, duhagarare mu bushobozi bw'Imana, kuko Bibiliya turi ku ijambo rivuga ngo hejuru y'izo mbaraga, hejuru y'ibyo byose, hejuru y'ibyo byakwandikiwe, hejuru y'ibyo bikurwanya hari imbaraga z'Uwiteka Imana Nyiringabo. Uyu mwanya tugiye gusenga dushwanyaguze urwandiko rwose rwandikiye ubuzima bwawe, rukubuza gusabana n'Uwiteka Imana Nyiringabo n'Imana yawe mu izina rya Yesu Kristo. Nshuti yanjye, birashoboka yuko mu nzi wawe ntabwo ugisenga, nta masengesho akiboneka mu muryango wawe, nta masengesho akiboneka hagati yawe n'umugabo wawe, nta masengesho akiboneka hagati yawe n'umudamu wawe, hagati yawe n'abana bawe, mu rugo iwanyu nta masengesho akibonekamo. Mu bigaragara usigaye ugera mu kazi ntabwo ugisenga, usigaye ubyuka udasenze, usigaye uryama udasenze, ujya kurya udasenze. Nshuti yanjye, ndagira nkubwire ngo iyi si turimo ntabwo ari iyacu, ntabwo iyobowe natwe, ntabwo iyobowe n'imbaraga zacu. Oya, Satani yirimo kugira ngo abuze abantu abayobye niba bishoboka, abagushe hasi. Intwaro dufite yonyine ni ugusenga, gusenga, gufungura ibintu, gusenga, gusenya ibihome, gusenga, kwirukana imbaraga zose z'umwijima, kunetraliza imbaraga yose y'abadayimoni mu izina rya Yesu Kristo. Uru rwandiko rero rumaze kugera ku bantu bacitse intege, birimo biratuma batabasha gukora n'ibyo bagakombye gukora. Ndetse uru rwandiko rugeze ku bantu bitumye abari abashumba, abari abapastor, abari abavuga butumwa, abari abahanuzi, abari abaririmbyi, bitumye babasha gukora no kubyashinganywe. Kubera iki? Ntabwo bagifite ubwirinzi bwo gusenga. Uru rwandiko narwo rwabagezeho. Nshuti yanjye, mu gihe nk'iki ngiki ukeneye imbaraga zo gusenga. Imana ishimwe cyane. Ukeneye gusenga, ukeneye gusenga. Reka nguhe agatekerezo kamwe. Higeze habaho umukobwa yaramanutse avuye gusenga, anyura ahantu mu nzira mu ishyamba. Aho hantu mu nzira mu ishyamba yararimo aranyura, haje kubaho icyo nakwita abagabo babiri bari baje kumufata. Abo abagabo babiri bari baje kumufata. Umwe yaravuze ati reka aka gakobwa tukarangize burundu. Bahita bagafata ngo barakamanukana mu ishyamba hagati, ngo noneho umwe akuramo inkota agiye kwica uwo mukobwa. Mugenzi we afatwa no kwihagarika, abwira mugenzi we, aramubwira ati aka gakobwa ndasanga ukarangije, reka njye kwihagarika njye hano haruguru, ndasanga ukarangije. Icyabaye ni giki? Uwo wagiye kwihagarika yarangije kwihagarika, ariko umukobwa arabasaba, aravuga ati mbere yuko munyica mureke njyewe mbanze nsenga Imana yanjye, nsenga yanyuma. Noneho barangije baramubwira bati okay, nubundi senga yanyuma, nubundi ugiye kurangira. Ndagira nkubwire ngo mu gusenga k'uyu mukobwa niho habonetse igisubizo. Wa mugabo wagiye kwihagarika ruguru yaragarutse akimara kurangiza kwihagarika, asanga aka gakobwa karimo karasenga, kuzuye indimi, ibintu bizakomeye bimeze neza cyane. Noneho wa mugabo uvuye kwihagarika, sinzi ukuntu yakozwe ku maso, agikorwa ku maso habaye iki? Yahise abona iruhande rwa wa mugabo wari uhagaze abanguriye inkota wa wundi ngo ahita avuga ati
urapfuye wowe kanyagwawe. Reba icyo kigabo kiguhagaze iruhande gifite inkota ndende, ngo yari yambaye imyenda yera, afite inkota ndende yakumurira ishashagirana, ngo yibanguriye cya kigabo cyari kibanguriye wa mukobwa inkota. Ngo arangije avuza induru aravuga ati turapfuye turashize, ngo nakazi kawe reka nigendere, nakazi kawe ngiye kugutano. Icyabaye ni giki? Ngo wa mugabo yarirukanse, mugenzi wabona undi yirutse, undi nawe arirukanga. Urumva gutabarwa k'uyu mukobwa kwaturutse mu mbaraga zo gusenga. Tuti yanjye nta kindi cyonyine cyagutabara uyu munsi kereka gusenga. Birashoboka yuko uru rwandiko rwakugezeho ucika imbaraga, ucika intege zo gusenga, ariko nakuzana inkuru nziza. Hejuru y'ibyo byose, hejuru y'uru rwandiko hari imbaraga z'Uwiteka Imana Nyiringabo. Izi mbaraga zongere zikugereho, uru rwandiko rushwanyaguzwe mu izina rya Yesu. Usubirane imbaraga zo gusenga, usubirane ibihe byawe byo gusenga, usubirane ibihe byawe byo kwegera Imana mu izina rya Yesu Kristo. Uru ni urwandiko rwa kabiri twari turiho, ni urwandiko rw'Abamedi n'Abaperesi, urwandiko rukubuza ubusabane hagati yawe n'Uwiteka Imana Nyiringabo. Tugiye kwinjira mu rwandiko rwa gatatu, Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro mu izina rya Yesu. Urwandiko rwa gatatu ni urwandiko Imana yampaye muri aya masaha mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo turuganireho narwo. Imana ishimwe cyane. Urwandiko rwa gatatu turasanga muri Esiteri ibice bitatu umurongo waho wa 13. Haravuga ngo nuko bohereza inzandiko baziha intumwa zizijyana mu bihugu by'ubwami bwose, ngo mu bice by'Abayuda abakuru n'abato, abana bato n'abagore babarimbure, babamariho umunsi umwe, ari wo munsi wa 13 w'ukwezi kwa 12 kwitwa Adari, kandi ngo bajyane ibintu byabo uhiminyago. Amen. Uru rwandiko rwa gatatu ni urwandiko ruje kukwicisha. Ni rwo rwandiko Imana yavuganye nanjye, ni urwandiko rwakwandikiwe ruje kukwicisha. Uru ni urwandiko umugabo witwa Hamani yandikishije, yohereza mu Bayuda bose, kugira ngo Abayuda bose bagombe kwicwa kuri iyi tariki yari yavuzwe, iyi tariki ya 13 y'ukwezi kwa 12 kwitwa Adari. Nibwo Abayuda bose bagombaga kwicwa. Uru ni urwandiko rugomba kukwicisha. Uru rwandiko rero Imana rumbwiyeho mu buryo bukomeye cyane. Uru rwandiko ruje ruhiga ubuzima bwawe kugira ngo rwice, kugira ngo rukurandure, kugira ngo rugukureho, kugira ngo rukumareho. Uyu munsi wa none uri aho uri ukorera, ukugenda mu nzira, ukugenda mu bikorwa byawe bya buri munsi, hari uburyo ki Satani apanga kugira ngo akwicishe. Nshuti yanjye, wibuke yuko muri iyi minsi hari amaksida menshi ucitse, hari ibintu byinshi ucitse byagombaga kukwicisha. Hari abantu benshi barimo barapfa mu buryo twebwe tutarimo turasobanukirwa, ariko ukumva inkuru ngo yapfuye. Uru rwandiko Satani arimo ararutegura kugira ngo wowe upfe urangire na mission wari ufite, cyangwa se avenir wari ufite, cyangwa se vision wari ufite, iyo ngiyo irangizwe, iburizwemo n'ibyo Satani arimo arategura ku buzima bwawe. Uhereye uyu mwanya wa none ngufitiye inkuru nziza mu izina rya Yesu. Nshuti yanjye, nubwo Satani, nubwo hari abarozi, nubwo hari imipango irimo iragupangira kugira ngo wicwe urangizwe uveho, ariko uru rwandiko witegure yuko tugiye kurushwanyaguza, witegure yuko tugiye kurushyira hasi, witegure yuko tugiye kurunetraliza mu izina rya Yesu Kristo. Uhereye umunsi wa none ukwiye kwiyaturaho ukavuga ngo no, sinzapfa nzarama. Haleluya. Kuko uru rwandiko rwaje ari urwandiko ruhiga kugira ngo upfe, rwaje ari urwandiko ruhiga ubuzima bwawe n'umuryango wawe n'abana bawe kugira ngo murangizwe, rwaje ari urwandiko rugukura mu buzima. Ariko uru rwandiko tugiye kurunetraliza mu izina rya Yesu. Ugiye kwatura uvuge ngo ngewe ubwanjye hari ibizimana ikintegurira kugira ngo nkore mu izina rya Yesu. Witegure rero gushwanyaguza uru rwandiko rwa gatatu mu izina rya Yesu Kristo. Twihuse reka dufate tujye ku rwandiko rwa kane. Urwandiko rwa kane turarusanga mu gitabo cya Nehemiya ibice byaho bitandatu. Nehemiya, igitabo cya Nehemiya ibice byaho bitandatu. Dusimbuke dusome umurongo waho wa 5 mu izina rya Yesu Kristo. Twihuse. Bibiliya iravuga ngo uhere ku murongo wa 4 aravuga ngo bantumaho batyo 4 nanjye mbasubiza ntyo, maze Sanibalati yongera kuntumaho umugaragu ubwa 5 atyo afite urwandiko rurambuye mu ntoki ze rwanditswemo ngo mu mahanga hari imuha. Reka duherekere ahangaha mu izina rya Yesu. Tuti yanjye, uru rwandiko rwa 4 narwise urwandiko rw'imuha. Uru rwandiko rw'imuha ni urwandiko rugeze ku bantu
benshi hari abantu barimo barakira amakuru y'impuha, amakuru y'inshamugongo, amakuru ateye ubwoba ku buzima bwabo. Uru rwandiko iyo witegereje ugasoma Bibiliya ikubwira yuko aba bagabo batatu Sanibalati, Geshemu ndetse na Tobiya bande bigeze batuma kuri Nehemiya, baramubwira bati ngwino tujye inama, ngwino turebe ukuntu umurimo wakorwa, ngwino turebe uko twabigenza, tuguhereza inama. Nyamara Nehemiya areba cyangwa se amenya ibikiri mu mutima wabo yuko atari ukujya inama y'umurimo w'Imana, ahubwo ari ukumuca intege gusa. Ngo Nehemiya yanga kujyayo, bamutuma ubwa mbere ubwa kabiri kugeza ku nshuro ya kane yanga kujyayo. Ngo ku nshuro ya gatanu ngo bijya inama, ngo baravuga bati none reka twandike urwandiko turumwoherereze, ngo tumubwire yuko dushyiremo yuko hari impuha zirimo ziravugwa yuko agiye kwimikwa akaba umwami, agahirika umwami wari uriho. Ngo none ngwino tujye inama turebe buryo iki kibazo twagikemura. Ngo Nehemiya akimara kwakira runo rwandiko, ngo ahita amenya yuko ari amakuru y'impuha, ahita amenya yuko ari ibyo Sanibalati na Geshemu na Tobiya ngo banditse bibwiye bo ubwabo. Aravuga ngo ibi ntabyabaye. Haleluya! Uru rwandiko rw'impuha ni urwandiko rukugezeho uri kwakira amakuru apfuye. Satani arimo arakongorera. Iturufu ya mbere Satani arimo arakoresha ku buzima bwawe ni ukukubwira yuko ntacyo uzabacyo, ni ukukubwira yuko ntacyo uzavamo, ni ukukubwira yuko ubuzima bwawe burangiye, ni ukukubwira yuko utazakora mariage, ni ukukubwira yuko ubwo burwayi butazakira, ni ukukubwira yuko utazabona kariya kazi, ni ukukubwira yuko uzapfira muri ubwo bushomeri. Nshuti yanjye, hari amakuru uri murakira akubwira yuko umugore wawe asohotse, hari amakuru uri kwakira akubwira yuko umugabo wawe yakwanze, hari amakuru uri kwakira akubwira yuko urugo rwawe rupfuye, hari amakuru uri kwakira akubwira yuko ibintu bizadogereye, ugiye kwirukanwa ku kazi. Ariko uyu munsi wa none ndagira nkubwire ngo ayo makuru ntabwo ariyo. Inshakura zagiye inama, zayihuje imigambi, zirimo zirakugira imigambi mibi cyane kugira ngo zikumerere nabi. Ariko uyu munsi wa none Imana yo mu ijuru iraje yiyerekane, iraje yigaragaze, iraje yihesha icyubahiro ku buzima bwawe. Hejuru y'ayo makuru apfuye, hejuru y'izo mbaraga z'ayo makuru, hejuru y'izo muha hari imbaraga z'Uwiteka Imana Nyiringabo. Hari imuha maze iminsi wumva uvuga ngo ibizanjye birarangiye, ariko ndagira ngo nkubwire ngo ntabwo birangiye, ahubwo hejuru y'ibyo hari imbaraga z'Uwiteka Imana Nyiringabo. Umva nshuti yanjye, hari urucanige, hari amajwi menshi akongoreye harimo arakubwira ngo ntabwo bizashoboka, ariko naje kukubwira ngo birashoboka mu izina rya Yesu. Hejuru y'ibyo hari imbaraga z'Uwiteka Imana Nyiringabo. Nshuti yanjye, ni kimwe nshaka kubwira nuko iki kintu bita media, itangazamakuru cyangwa se amakuru, ni ikintu gifashe, ni ikintu gisirikiriye, ni ikintu gikomeye, ni mwe muri ministeri zikomeye cyane. Iyo batangaje amakuru abantu bayakira gutyo, ariko kenshi na kenshi hari igihe haba ari amakuru azanywe n'ibihuha, hari igihe hari amakuru y'ibihuha. Nshuti, nawe hari amakuru akugezeho, harimo arakubwira ngo Imana iragutaye, harimo arakubwira ngo Imana irakwibagiwe, harimo arakubwira ngo Imana ntabwo bizashoboka. Urwo ni urwandiko rukugezeho, ni urwandiko abantu bacigatiye. Uyu munsi ugeze ku myaka 30, uyu munsi ugeze ku myaka 40, urabona nta terambere ubona, urabona nta nukubaza izina, urabona bizakomeye wa mukobwa we, wa musore uri kundeba. Ariko uyu mwanya wa none hari imbaraga z'Imana ziri hejuru y'ibyo byose. Niyo makuru nakuzaniye uyu munsi wa none. Nakuzaniye amakuru atarayimuha, nakuzaniye amakuru mvanye ku ntebe y'Imana. Imana iravuze ngo hejuru y'ibyo hari imbaraga zanjye. Imbaraga z'Imana zigiye kunetraliza ibyo, imbaraga z'Imana zigiye gukubita ibyo byose hasi mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Nshuti yanjye rero, uyu mwanya nizi nzandiko enye Imana yari impaye. Urwa mbere nakubwiye ni urwandiko ruje kukunyaga. Uhereye umunsi wa none tugiye kurushwanyaguza mu izina rya Yesu. Iherere ahantu uri ushwanyaguza urwandiko ruje kukunyaga ibyawe. Urwa kabiri ni urwandiko ruje wowe ubwawe kukubuza gusenga, kukubuza usabane hagati yawe n'Uwiteka Imana Nyiringabo. Uru rwandiko narwo turusenye. Urwandiko rwa gatatu ni urwandiko ruje ubwawe kukwicisha, rugukure mu buzima. Ni urwandiko ruri kuguhiga. Abarozi nuko bahora baguhiga iteka n'iteka bakoherereza ibintu, ariko urwandiko turushenye, turutwike mu izina. Urwandiko rwa nyuma, urwandiko rw'imuha, amakuru apfuye. Aya makuru Satani arimo araguhereza, ndagira ngo nkubwire ngo dushwanyaguze uru rwandiko mu izina rya Yesu Kristo. Hari imbaraga z'Uwiteka Imana Nyiringabo. Niyo mpamvu Dawidi yavuze muri Zaburi ya 93 umurongo wa 4 twavuze, aravuga ngo amazi menshi, umuraba ukomeye w'inyanja, ngo Uwiteka uri hejuru abirusha imbaraga. Nshuti yanjye, ndagira ngo nkubwire ngo Uwiteka uri hejuru abirusha imbaraga. Izera Imana yawe, izera imbaraga z'Imana. Imana irahari kugira ngo ikurengere, Imana irahari kugira ngo ikugirire neza mu gihugu cyose urimo unkurikiranye. Imana irahari kugira ngo yerekane ku
buzima bwawe. Ibyo ntabwo yabinaniwe. Ongera uyizere, ongera uyigirire icyizere, ongera uzamure kwizera kwawe, ugushyira imbere y'Imana. Imana iracyahari, imbaraga zayo ziracyakora imirimo n'ibitangaza. Nshuti yanjye, ukuboko kwayo kurabanguye kugira ngo igire ibintu byinshi gukubitira. Ukuboko kwayo kurahari kugira ngo ugire ibintu byinshi ikuvaniraho. Imbaraga zayo ziriteguye kugira ngo zikurwanirire mu izina rya Yesu Kristo. Nshuti yanjye rero, ndangiza ndagira nkubwire ngo fata izi nzandiko uko arenye, wiherere ushwanyaguze buri rwandiko, ugenda uvuga ngo uru ni urwandiko rwa mbere rumeze gutyo, urwa kabiri, urwa gatatu, urwa kane. Ukora ikimenyetso cy'ubuhanuzi mu izina rya Yesu. Uko niko Imana ivuganye nanjye, uko niko Imana yantumye. Uwiteka Imana abaha umugisha kandi abashyigikire mu izina rya Yesu. Mwari kumwe n'umukozi w'Imana Pastor Emile. Uwiteka Imana arushaho gukomeza kubashyigikira muri byose mu izina rya Yesu. Rero nshuti yanjye, ngushishikariza gukomeza gukora subscribe ku Irasubiza TV kugira ngo urusheho gukomeza gukurikirana ibiganiro byacu cyangwa se ijambo ry'Imana ritambuka hano mu izina rya Yesu Kristo. Ikindi nagushishikariza nuko wakora like, ugakora comment, ukatubwira ibyo dukwiriye gukora neza, uburyo ki twabinoza. Ni twebwe turi hano kubera mwebwe. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha mu izina rya Yesu. Ikindi nuko wakwibuka gukora kunzogera aho hasi ku mutuku, ugakora subscribe ndetse ugakora no kuri iyo nzogera kugira ngo ujye uhitubona ibyigisho cyangwa se iby'Imana yaduhaye kuguha mu izina rya Yesu. Rero Uwiteka Imana abaha umugisha, mugubwe neza mu byo mukora byose mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Dusoze dusenga mu izina rya Yesu Kristo. Uwiteka Imana abaha umugisha mu izina rya Yesu. Ndagushimiye Data wa twese uri mu ijuru, Imana ikomeye kandi igira neza, se umwami wacu Yesu Kristo, Imana dukunda kandi katwitaho, kadushyigikira, katuba hafi. Nyemerera muri aya masaha ndetse no muri iyi minota ngushimire kubw'ijambo ryawe ritambutse. Uri hejuru y'ibyo byose kandi ubirusha imbaraga. Ufite imbaraga zihambaye zabasha gukuraho izi nzandiko zandikiye ubuzima bwacu. Nyemerera rero abana bawe ubiteho kandi ubashyigikire nk'uko byanditswe none n'iteka ryose mu izina rya Yesu. Amen.